Rika rero twihuse cyane nubundi tudatinze twerekeze mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda aho Perezida Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda yariye Karungu inyuma rero y'uburakari yaherutse guterwa n'umuhungu we General Muhoozi Kainerugaba nkibutsa ko uyu muhungu we ari hano mu gihugu cy'u Rwanda ni mu ruzinduko rwihariye ndetse uyu munsi akaba yanakoranye siporo n'abanyarwanda birumvikana hano mu mujyi wa Kigali byo turaza kubigarukaho ku buryo burambuye n'ubundi muri iyi nkuru yacu gatanu kuri gatanu rero reka tudatinze tubanze tugaruke ku kiganiro cyihariye Perezida Yoweri Kaguta Museveni yagiranye na KTN TV ni ikiganiro mu by'ukuri kibanze ahanini ku butumwa umuhungu we General Muhoozi Kainerugaba aherutse gutangaza ku mbuga nkoranyambaga bigateza ikibazo gikomeye cyane ku mubano w'igihugu cya Uganda ndetse na Kenya ni Perezida Museveni rero akaba yabujije General Muhoozi Kainerugaba gushyira kuri Twitter ubutumwa butavugwaho rumwe ni Perezida wa Uganda Yoweri Museveni yabujije umuhungu we General Muhoozi Kainerugaba kongera kwandika kuri Twitter amagambo ashobora guteza ibibazo nyuma y'iminsi mike avuze ko yafata Nairobi bigatuma rero anamusabira imbabazi nibutsa ko Perezida Yoweri Kaguta Museveni yasohoye itangazo ryisegura ku butumwa umuhungu yatangaje anasaba imbabazi igihugu cy'abaturanyi cya Kenya ndetse n'umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba wose muri rusange General Kainerugaba ni mu minsi ishize yavuze byinshi kuri Twitter agira aho yandika ko ingabo ze zafata Nairobi mu gihe kitarenze ibyumweru bibiri byonyine icyo gihe yari umugaba mukuru w'ingabo zirwanira ku butaka maze ayo magambo ateza ikibazo gikomeye cyane ibyatumyerera kurwa kuri uwo mwanya kitaraganya nubwo yaje kuzamurwa mu ntera gahabwa ipeti rya generali avuye kuri lieutenant generali aya ariko nanone ni amagambo ataravuzweho rumwe n'abakoresha imbuga nkoranyambaga bagashimangira ko ari agasuzuguro ku gihugu nka Kenya gifite ubusugire byongeye bikavugwa n'umusirikare wo ku rwego rwa generali Museveni yahise asohora ubutumwa burambuye asaba imbabazi mu izina ry'umuhungu we ni mu kiganiro yagiranye na KTN TV cyatambutse kuri iki cyumweru Museveni yavuze ko umuhungu we atazongera gukomoza ku ngingo zishobora guteza impagarara yagize ati iyo yandika kuri Twitter avuga kuri siporo ibintu bidafite icyo bitwaye nta kibazo cyajyaga kuba ariko kuvuga ku bindi bihugu cyangwa se kuri politiki z'amashyaka muri Uganda ntabwo bikwiye kuba byakorwa rwose kubikora ntabwo azabyongera ndababwiza ukuri namaze kuganira nawe ntabwo azongera kwandika aho ubutumwa bwateza ikibazo nk'ubwo ngubwo ni mu gihe Museveni yavugaga ku muhungu we ari hano mu gihugu cy'u Rwanda mu ruzinduko bwite rukaba ari urwa gatatu agiriye muri iki gihugu kuva uyu mwaka watangira ndetse mu gitondo cyo kuri uyu wa 16 turi mu gitondo cyo kuri iki cyumweru yazindukiye muri siporo rusange hano mu gihugu cy'u Rwanda mu mujyi wa Kigali ni siporo izwi nka Car Free Day aho rero yifatanyije n'abanyarwanda batuye muri uyu mujyi wa Kigali ndetse n'abayobozi bakuru b'igihugu cy'u Rwanda barimo na nyakubahwa Perezida Paul Kagame maze barushaho kugenda basabana muri iyo siporo ariko nanone banabungabunga ibidukikije nk'uko nyakubahwa Perezida Paul Kagame yabyanditse uyu munsi reka rero byinshi bijyanye n'uru ruzinduko ndetse n'iyi siporo rusange byo dukomeze tubikurikira muri iyi nkuru yacu irambuye ni mu bandi bitabiriye iyi siporo harimo Minisitiri wa Siporo Munyagaju Aurore Mimosa umuyobozi w'umujyi wa Kigali Pudensi Rubingisa n'umunyamakuru Andrew Mwenda wo muri Uganda uyu rero akaba umwe mubazanye na nyakubahwa General Muhoozi iyi siporo rusange nkabanza nkakwibutsa ko yatangijwe muri Gicurasi umwaka wa 2016 ibinshuro imwe mu kwezi mu ntangiriro z'umwaka wa 2018 nibwo Perezida Kagame yasabye ko yajya iba kabiri mu kwezi yatangijwe hagamijwe gushishikariza abaturage kwirinda indwara zitandukanye zirimo izitandura zihangayikishije isi ni mu bihe bitandukanye abayitabira bakomeje guhabwa inama bagapimwa izi ndwara ku buntu imihanda itandukanye muri Kigali iba yafunzwe ku binyabiziga igaharirwa abanyamaguru n'abakoresha amagare gusa ni kuri iki cyumweru rero Perezida Kagame Madamu Jeannette Kagame ndetse na General Muhoozi Kainerugaba nabo bari kumwe batangiriye urugendo kuri BK Arena bakomereza ku Gishushu ni ku biro bya Minisitiri w'Intebe aho basoreje uru rugendo kuri Kigali Heights
muri siporo rusange kandi haratangwa n'ubutumwa bugira buti twirinde kanseri y'ibere tuyisuzumisha hakiri kare kuko ivurwa igakira. General Muhoozi ndabanza nkwibutse ko nawe aheruka mu Rwanda muri werurwe uyu mwaka wa 2022 icyo gihe hari mu ruzinduko rw'iminsi 3 rwasojwe Perezida Paul Kagame amugabiye inka z'inyambo. Yaje gutangaza ko inka Perezida Kagame yamugabiye zari 10. Hanyuma ku wa 23 Nzeri nibwo yatangaje ko ateganya urundi ruzinduko mu Rwanda yifashishije urubuga rwe rwa Twitter. Yagize ati nishimiye gutangaza ko vuba ahangaha nzasura data wacu nyakubahwa Paul Kagame kugira ngo nige birushijeho ibijyanye n'ubworozi bw'inka. Nizeye guhura n'inshuti nyinshi Kigali. Imana ihe umugisha Uganda n'u Rwanda. Yatangaje ko ateganya gusura ibindi bihugu byinshi birimo Tanzania na Kenya. Izi ngendo zose zirimo gukorwa nyuma y'imyaka ishize umubano w'u Rwanda na Uganda utameze neza. Kugeza ubwo mu mwaka wa 2019 u Rwanda rwafashe icyemezo cyo gufunga umupaka wa Gatuna, runasaba abaturage kudasubira muri Uganda kubera ihohoterwa bakorerwaga. Benshi babaga bashinjwa ibyaha by'ubutasi ariko ntibabiregwe mu nkiko ngo bisobanure. Ibyo byose bigahuzwa n'uko imitwe igamije guhungabanya umutekano w'u Rwanda yari imaze guca ingando muri Uganda, harimo nka RNC ya Kayumba Nyamwasa, FDL, RUD-Urunana n'indi mitwe ihakorera. Yaramaze kuhagira igicumbi cy'icengezamatwara no gushaka abarwanyi bashya. Byageze aho iyo mitwe yivanga mu mikorere y'inzego z'umutekano za Uganda, by'umwihariko urwego rwa gisirikare rushinzwe ubutasi CMI, ku buryo uwo idashaka yatotezwaga agakorerwa ihohoterwa rishingiye ku mubiri ndetse n'ibindi bitandukanye. Ni mu gushaka gukemura ibyo bibazo hitabajwe imishyikirano n'abahuza barimo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo na Angola, hashyirwaho n'amatsinda y'ibiganiro ahuriweho n'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga n'umutekano n'abakuriye iperereza. Imyaka 3 yashize nta musaruro ufatika, uretse ko icyorezo cya COVID-19 nacyo cyadindije ukwihuta kw'ibiganiro. Nyamara byafashe ingendo ebyiri gusa za Muhoozi. Kwa mbere tariki ya 31 Gashyantare 2022 umupaka wa Gatuna urafungurwa. Ni mu gihe benshi batamuhaga amahirwe kuko nta bunararibonye yakunze kugaragaza muri politiki cyangwa diplomasi. Uruzinduko rwa mbere rwabaye kuwa 20 Mutarama 2022 rushimangirwa n'urwabaye muri Werurwe 2022 rugamije gukemura ibibazo byari bisigaye. Ni mu mubano nyuma rero yaho Perezida Kagame na Museveni bahuriye nabo i Nairobi. Yetona General Muhoozi Kainerugaba yaje gutangaza ko ahura na Perezida Paul Kagame yamwijeje ibintu bibiri.